Ishize koko. Uraho uraho. Imyaka myinshi. Imyaka myinshi. Ejo ubu utampamagaye. Nkuhamagara nkubaza iki? None se ubwo njyewe ntabwo nagushyize mu mibare yanjye. Rwose wigira ikibazo byarahindutse. Ubwo wajuriye nta. Maze gusaza. Ni karibu nta kibazo ubwo wajuriye. Nta kundi. Yewe, meta we ndananiwe. Ndananiwe neza neza. Ndananiwe. Ariko umwana wawe ni uwa kera mwana wanjye amashuka aba muri salo. Yewe nyagasani we. Kigali bwarakomeye dore dore imbabura ziramanitse ubu ngubu. Ariko rero mama wagira menye ko imvange nakubwiye ko ari iy'umuntu umwe. Ntabwo nakubwiye ntakubaza. Kabgayi. Ariko rero mama ntundiriganye ntuze. Dore ni abantu bonyine nta gikari tugira. Ibiryo ni imiti tuba twaguze ibishyimbo by'ijana ubu ubwo wandenganye. Ibiryo byawe ntabyo nkeneye. N'uburiri singukeneye reka njyama ahantu ntuke nimara kuruhuka mbyuke nigendere. Ndumva ibintu by'abari i Kigali nta. Rwose urabuke waje we na ku Kigali yampinduriye umwana. Bazigarukiye. Ubu ngiye zagiye za Rusizi ngo ngiye kuzana ibishyimbo no guteka saa sita. Aya. Reka ntabwo ari mu cyaro bateka ibiryo byinshi cyane n'ibyo kumena. Kigali ntabwo. Unyishimire ko nje. Sinarya ibihe kuko mwana. Narya ibihe. Nashaka nabi. Inzara zishira. Inzara irashize rwose. Reka. We. Inzara irashize. Ariko rero ibintu by'imiteto n'ubundi ntabwo ari sawa. Kigali ubundi twera dukamura sinavuye mu cyaro mbyibushye. Urebe ukuntu usigaye ngana. Ni Kigali. Ubu iyo utakoze ntabwo urya. Niyo mpamvu rero by'imiteto hafi ntabwo birya Kigali. Kigali nta miteto yaba rwose mu wanjye. Aha, mwana yanjye. Refungira ahubwo naho ubundi. Kanze manya mutekera turi kumwe. Ndumiwe. Chérie? Chou? Bivuga ko iyo nahari habera hano byinshi. Ubu se ibi ni ibiki? Shakoshi ntazi ukuntu ameze. Kanani. Ariko ibi nari mbitegereje ndabona harimo uryamye mu ntebe. Indaya ziciriritse noneho mpitageza ukuntu indaya ziciriritse. Ndaje nkugorore ku buryo uzabibwira abantu kandi ubundi nta pasi uzakicuza icyatumye uzakicuza. Kuvuga ntarabona. Mento uri mu biki kandi? Ndaje nkwereke nkushiririze twara abagabo babandi utareka nze guma hariko urajya he? Urinde se kandi wowe? Inde uraza kumenya mu kanya. Rero ndagira ngo umva nkubwire. Bikira Mariya wikabwayi we. Ndagushumika kurya ikindi gihe utazigera gutwara abagabo b'abandi n'undi munsi. Yewe barantwitse. Icyakuzanye urakivuga neza. Mento mwana wanjye ibi ni ibiki unkoreye? Wajyaga babarira we ntacyo ntamubaye burya nyeka nzanira indaya hano. Mento we, Mento wantabaye, Mento uri he? Mama wabaye igihumura umuradaje. Amaje. Ntabwo ndi indaya. Ako se bijya byawe yisha ariko bite Ako ubundi izinda iminsi mushira indi 40 ubundi ndwara mu mutwe. Ego kwa mama reka mugorore izi ni indaya zawe. Ni ibiki bakora? Izi ni indaya zawe n'ubundi nari uretse gatoretse iminsi mushira ni 40. Si umushara 40 se ndi kwibajya iwanjye. Ako se hano si iwanjye. Ni iwawe se bivuga iki? Rero bore uretse ujya ku ruhande. Iki se? Uretse mbabarira. Reka ariko mugorere. Nzamurira isukari mbabarira. Simuzamurira isukari. Habundi uri umusazi cyangwa kandi tudaserera. Tudaserera. Noneho uri guha agaciro iyo ndaya yawe. Hapo unani mama wanjye waziritse gwe? Ngo iki? Ni mama wawe. Ko basize. Ni ibintu nzajye. Ngo none iki ndi bumubwire none ubwo. Napfuye. Nuzko yaripfutse mu maso nkagira ngo ni umukobwa. Wenda ndabona. Hanyuma se yaza ko ari umukobwa. Nyine nawe uri kubibera ibyo nawe kwambuza. Uzi ko wowe uzica umuntu. Mana we se mana we. Ntabwo nari nzi ko rwose ari mama wawe, ntabwo nari mbizi. None se ko aribwo namubona ubundi muri runo rugo. Urumva ndi bumusara gute? Nase ubu ndamubwira kuri icyo. Jewe kumuresha amakosa uri kwica umubyeyi wanjye wabyaye wowe warangiza ngo ntabwo ariko nabishakaga kumwica. None se ndamuzi nari nzi ko ari mama wawe wowe. Byuka turebe. Byuka. Egama gutya. Amaguru ntakora. Ko nta nubwo ugira urahagaze ariko uri kurebera urana. None rega none se ko nari nzi ko ari na mama wawe. Ese birakomeza tujye kwa muganga wowe. Oya. Mwana wanjye. Nuko noneho bimeze ayiwe. None se birakomeza tujye kwa muganga wowe. Ayiwe. Ayiwe. Yawe we. None se ko umushinze yamwishe koko. Yanshirije. Dore inyama ziri kwanga kwawe. Iwe urimo urareba ukuntu inyama zirimo zamuka. Iwe. Iwe kwa muganga iki kubona inyama zomotse? Kuko ndi kubona nasanga. Dore inyama zomotse. Ubona se kwa muganga. Reka ntabyo kujya kwa muganga ahubwo mpereze ipasi mwereke nanjye mwishyure. Mpereze ipasi mwishyure nanjye reka mutwitse. Ntancitse we. Urabona atancitse. Ubu nagutwika nawe. Ubu nagutwika. Oya ntakubyihorera ndagutwika. Ni wowe uri kuntwara ibi cyangwa ntabwo ari wowe. Uzaza uje kumbwira ibintu by'inda. Ntukagere hano. Ko sintera inda. Njye njya hehe? Si nawe n'abaturanyi barabizi ko natera inda. Si wowe wanzanye hano. N'abaturanyi barabizi ko je kubabaza. Sintera inda barabizi. Babaza iki se? Barabizi ko natera. Baje kugufasha se kukurongora. Inda ni yande se ubwo ngubwo? Ni yawe. Njyewe ntabwo njya ntera inda kwa gatatu. Ashize ibyumweru 3 nkaba n'imihango. Reka njyewe sinjya ntera inda kwa gatatu. Ngo ngwiki? Ubonye uvuga basi kwa kane. Kwa gatatu.